yesi nongeye kubasuhuza nshuti bakunzi z'Imana, nshuti bakunzi bakomeye cyane, muraba agaciro ku kinyamakuru cyacu. Mwebwe nta kindi musabwa usibye gukanda kuri ako kazogera kugira ngo mubashe kumenya amakuru amwe n'amwe atandukanye, yaba ari aya siporo cyangwa se ay'imyidagaduro cyangwa se aya politike, byose wabisanga kuri iki kinyamakuru. Wewe gusa icyo usabwa ni ugukanda kuri ako kazu rya kimwe nk'uko twatangije ikiganiro tubibabwira. Reka tubashe kubacira ku mayange, ndetse tubashe kubabwira ko inkuru tugiye kubagezaho ari inkuru ikomeye cyane. Na yindi nkuru rero ikomeye cyane ni iy'abana bakunzwe muri iki gihugu, ndetse batangiye gospel, ndetse bakaba ari abakobwa babiri, ndetse bakaba bakunzwe bimwe birenze ukwemera. Ni mu gihe kandi mu minsi yashize babashije kuba basohora indirimbo yitwa Neema. Ubu rero kugeza kuri izi saha ikaba ifite miliyoni irenga, ndetse irenga izindi views zikomeye cyane. Njye nababwiye ko amakuru amwe n'amwe atandukanye nzajya nyabagerezaho ku gihe. Weho nta kindi usabwa no kugira udukurikira, nimba urebye ibikorwa byacu wibasha kubyihererana, ubashe kubyereka na bagenzi bawe, asigaye ubundi nabo babashe kuba abadusapoti. Aya makuru rero tugiye kubagezaho muri iki gitondo nayo n'ay'abakobwa babiri, umwe akaba yitwa Vestina, undi nawe akaba yitwa Dorcas. Dore ko rero ubu babashije kuba bajya ku ishuri, ariko bakaba bari mu buzima butari bwiza cyane, bitewe n'uko imirire yo ku ishuri n'iyo mu rugo bibashije kuba byatandukana. Ariko kugeza kuri izi saha nababwira yuko ibintu bikomeje kugenda biba akasamutwe cyangwa se agaterera nzamba. Reka tubashe kubabwira ko rero noneho kugeza kuri izi saha umukobwa witwa Vestina, ariko nikimara kubabwira kuri uyu mukobwa witwa Vestina, hari uwabashije kuba yanyandikira komante igira iti: Vestina na Dorcas kubatandukanya, wamenye ubatandukanya ute bose ko twumva umwe yitwa Vestina undi yitwa Dorcas, ariko tukaba tutazi kubatandukanya? Ati bigende bite? Na wundi rero ugiye kubibasobanurira nuko kugeza kuri izi saha Vestina ni umukobwa mukuru, akaba ari nawe mukuru kuri Dorcas. Dorcas namwe muramuzi, muzi yuko hari ikiganiro yigeze gukora kuri Sabe akabasha kuba yabasobanurira, ndetse mwabasha kujya kugikurikira, asiga ubundi mukabasha kumenya ubusobanuro bw'aya mazina bw'aba abana. Nduzi yuko abenshi cyane badakunda kubitandukanya, ahubwo babasha kuba abibabera urujijo rukomeye cyane. Rero nababwiye kuko zajya mbazanira udushya tumwe na tumwe dutandukanye, ariko bishoboke kuba yuko Vestina yaba afite amakosa yakoze ku kigo, kugeza naho manager wabo yabashije kuba yagera ku kigo, yanabashije kuba yabonana nabo bakagirana ibiganiro. Gusa nibatindanye manager wabo mwaba mumuzi, na wundi bamwita MI Irene, ubwo bamwita ku kinyamakuru cye M Empire, ubwo ndi Murindahabi Irene. Ni ibintu byumvikana, ni ibintu binasobanutse, ndetse wabashije kureba ikiganiro cyacu, ndizera kuko atapfa kukivaho bitewe n'uburyohe bwacyo. Usibye n'ibyo ngibyo rero, turanyarukira ku nkuru zimwe na zimwe zaranze muri kiriya cyumweru cyahise. Ni inkuru zirimo Nyarwaya Inosa, ndetse n'inkuru irimo Sabe, ndetse n'izindi nkuru zimwe na zimwe zitandukanye, ndetse zibashije kuba za training ku kibuga cya YouTube. Ndetse aho bamwe bagiye bavuga ko ibintu bikomeje kugenda bibakasa mutwe, bakavuga ko
muri iki kibuga kirimo abanzi benshi cyane, uburozi bwinshi cyane, ndetse n'ubugome ndengakamere, aho bamwe bagiye babadimonetiza ndetse bakabakaza monetize zabo bitewe n'uko bagiye babakoraho inkuru. Ndetse nduzi yuko ubugome bwa YouTube ari bwinshi cyane, hari bamwe bagiye biyemeza ko bakwicara badimonetiza abantu bose bakakura abantu ku mugati. Ariko ibi ngibi ntabwo ari byiza cyane. Icyo Imana yashatse kuguha nawe ugisubiza inyuma, kandi tuzi koko dukundwa n'Imana, ntiwabaho ku bubasha bw'abantu, ku bw'imbaraga z'Imana zidahari. Icyo kintu cyo ugomba kukiringira. Impamvu mbivuze ntabwo nayitangariza kuri iki kinyamakuru, abazabitangaza bazabitangariza ahandi, ariko nabashije kuba nabitangaza. Ariko wowe icyo upfa kumenya ndetse ukanabasha no gukurikirana iki kiganiro, ni uko muri iki kibuga cya YouTube kirimo abanzi benshi cyane, bakomeye cyane, ndetse n'indyarya zimwe na zimwe zitandukanye ziba zishaka kuba zagusubiza hasi, cyangwa se zikagushyira mu bukene, cyangwa se zikajya kuba zajya kuguhingisha ibijumba mu cyaro. Ni ibintu bikomeye cyane rero. Buriya ni akari gaciyemo kugira ngo mbashe kuba navuga aho ukuri kutari kugenda neza mu bafana, ndetse no mu baturage bamwe na bamwe batandukanye. Reka twikomereze. Ubwo nari maze kubabwira ko muri iki cyumweru kimaze gushira, inkuru ya Yabago cyangwa se Nyarwaya Inosa hamwe na ba Jihadi bakomeje kugenda bakwirakwiza ibinyoma ndetse n'ibintu bitari byiza. Bamwe bati Jihadi afite agapipi kakiri gatoya kadasiramuye, ndetse bamwe bakagenda bashishikariza Jihadi ati waretse ukisiramuza koko, ati ko nta mwisilamu wemerewe kubaho atisilamuye, kuki wewe utaje kwisilamuza? Ni ibintu bikomeje rero kugenda bibakasa mutwe. Ubwo mu minsi iri imbere babashije kuba batega n'intego rwose hagati ya Fata ku mavuta ndetse n'uyu mugabo Jihadi, bari baje gukorana ikiganiro dynamic kuri icyo kinyamakuru mbashije kuba nababwira, ndetse bakaza kugenda batera story ati mu video ya Jihadi iramutse isohotse koko harimo yikinisha ndetse n'agapipi, ati Jihadi wabigenza utati reka toti bose reka izasoke turebe nanjye ndumva nyifitiye amatsiko. Ubwo rero ati hakimara gushira iminsi ingahe nibwo video ye isohoka, ati iyi video ni iyanjye ariko wabashije kuba yayisohora, ntiwabashije kuba yambwira ko namukora akazi kuri online, ariko uwo muntu akaba aba muri Amerika. Ubwo rero nibwo yaje gukubitwa n'igisebo, muzi neza Fata ku mavuta uburyo yiteye rwose, aragusenya cyangwa se akaguhombora muri showbiz rwose, arayimenyereye rwose, aragutuka akaguta abantu. Ariko ibi ngibi nabyo bigenda bigaragaza ishusho mbi aho urwego rw'ubugenzacyari rwaje guhagarika ndetse no kuba ababuza platform nimwe ko Fata ku mavuta azongera gukorera abashaka gutuka buri muntu uwo ari we wese, ndetse no kuba ku muntu uwo ari we wese, ngo ko bizaba ikibazo gikomeye cyane. Si Fata ku mavuta gusa wenyine, na Jack nawe muzi yuko nawe kwari umuntu ukunda kugaragaza urukozasoni ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane nka YouTube. Aba ngaba rero ni abantu babashije kuba bababuza kugaragaza imico nk'iyo ngiyo itari myiza mu gihugu cyacu gikeye, gifite umuco, gifite disipurine, ndetse bakavuga koko batazabyongera. Hehehe, ni ibintu bikomeje kugenda bibakasa mutwe rero, ni ibintu bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye cyane, aho buri muturage wese yabashije kuba yakumva iki cyago cy'uyu mugabo cyangwa se cy'uyu musore bita Nyarwaya Inosa, ndetse bakaza kuvuga ko ari umugabo kuba agaragaje ukuri kose, yabashije kuba yabangamirwa mu gihugu cye, ndetse bikaza kuba ngombwa ko aza kukivamo, ndetse akaba yibereye mu gihugu cya Uganda. Reka tubashe kuba
twasoreza hano dore ko akaryoshye ko kadahora mu itama. Wowe nta kindi usabwa usibye gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment. Mutibagiye gukanda kuri kakazu ugenda nababwiye koko mari kubw'imbaraga zanjye na hari kubw'imbaraga nababwiye sorry nababwiye koko mari kubw'imbaraga zanyu na hari kubw'imbaraga zanjye ndetse kugeza kuri iri saha nkabambikesha mwebwe. Reka tubashe kwa rero twasoreza amakuru hano dore ko amakuru yo kuri izi itariki.